umuntu ni mugari umuntu ni muremure umuntu agizwe n'ibintu bitandukanye so mwisi y'umwuka mu miterere y'umuntu mugirana amahoro nibigera mu bugingo mukumburane nibigera mu mubiri mukoraneho mubwira ni byiza mwe mufata umwanya mu bihigihe eka nkukurira inzira ku murima nta muntu ugukunda nkuko umugabo wagukunda cyangwa umugore wagukunda rwose niba mubana niba mwarashakanye mukundanye nta wundi wakubwiza ukuri kuruta uwo nguwo muraho neza turongeye kandi kubaha ikaze kuri Nirere TV mani baho umugisha gukomeza kubana natwe turizera neza yuko mukomeje kugubwa neza n'ibiganiro bigenda bibageraho turongera kandi kubabwira ko ubu nanone twinjiye muri cya gice cyacu cyiza cyo kugira umuryango unezerewe citwa Happy Family mujya mukibona rwose turi kumwe aho ngirango ubu turi kugira n'abantu ibiganiro bitandukanye by'uburyo rwose twakongera tugahura tugahurira hamwe tukabiganira tukagira ibibazo tugatumira abatumirwa tukarushaho kugira umuryango wishimye mu buryo butandukanye uyu munsi rero nubundi nabateguriye ikiganiro gito ariko nanone kiri budufashe kubaho ubuzima bunezerewe muri icyo gice cy'umuryango twinjiye mu bashakanye aho turimo kuvuga ngo uburyo twakwita ku marangamutima yabo twashakanye tumaze igihe kinini tubona abantu bita ku bice bitandukanye ngira ngo nkuko twatangiye tubabwira Nirere TV dufite intego yo kugira ngo twite ku muryango ari abatumirwa dutumira ari ibiganiro tukora ndetse n'ibindi bitarakorwa bizakora intego ni ukugira ngo umuntu umwe umwuka we ubeho abeho neza mu bugingo abeho neza ndetse no mu mubiri abeho neza muzahura n'abakozi b'Imana batandukanye batuganiriza ku gice cy'umwuka batubwira ijambo ry'Imana kugira ngo tubeho dufitanye ubusabane bwiza n'Imana nanone kandi mubona abandi baza baduhugurira imibanire myiza no kubaho ubuzima bw'imbere bwomotse cyangwa se bwomowe ndetse n'abandi bazaza bavuga iterambere risanzwe ry'ibifatika ndetse batwigisha n'ibikorwa ibikorwa bitandukanye biteza abantu imbere rwose bitandukanye birimo impano zitandukanye birimo imirimo itandukanye badushishikariza kwita ku mibiri yacu ndetse n'ibiyigize byose bidufasha kubaho mu buzima dutekanye rero ahangaha nk'uko mubyumvise nanjye ndabaganiriza kuri iki gice cy'uburyo twakwita ku marangamutima yabo twashakanye byagiye bigaragara ko abantu bita kuri iki gice cy'umubiri ndetse bikaza gutanga na results zitari nziza aho umuntu atekereza yuko yakitayeho ariko akaza gusanga ntago yagikoreye ibyo yatekerezaga ko akwiye kugira bavuga ngo njyewe rwose ibintu by'umwuka nimukabimbwire n'ibintu by'amarangamutima se to amarangamutima se ni iki upfa kuba wariye upfa kuba wabonye aho uryama upfa kuba noneho ugasanga mu by'ukuri turahungabanye tubayeho mu muryango ariko tutishimye nicyo cyatumye rero tubategurira iyi nsanganyamatsiko ituma twongera kwita kubo tubana abo twashakanye umugore wawe umugabo wawe aba bantu bafite amarangamutima bafite ibyiyumviro bafite intekerezo bafite uburyo babayeho mu buzima bwabo bw'imbere bashobora kwikanga bashobora guhungabana bashobora kubabara bashobora kwishima ariko ibi wabigiramo uruhare nayo mpamvu tuje kukubwira rwose ngo kugira ngo ugire umuryango mwiza ugire uruhare kuri mugenzi wawe ku marangamutima ya mugenzi wawe shyiramo imbaraga hari icyo wakora wibisuzugura ntabwo ari bizungu ntabwo ari bisirimo ni ibintu by'Imana kwita ku bantu b'imbere kwita ku muntu w'imbere ni ubumana ni ibitekerezo byo kuzirikana undi muntu
Aha rero icyambere tugusaba nuko gukora uko ushoboye kose ukazirikana isano ufitanye na mugenzi wawe. Isano ufitanye n'uwo mwashakanye ntirisimburwa. Ibindi byose birashobora gukusimburwa cyangwa se gukurwaho, ariko isano cyangwa se igihango cyangwa se isezerano icyo byabageze cyo wowe umugabo wawe n'umugore wawe mukomatana mukabumwe nuko dukunda kubyumva ni ibintu bikenewe cyane kumvwa n'uwo mwashakanye. Ndagira ngo nongere kusaba umugabo n'umugore barimo kunyumva, umugore wawe cyangwa umugabo wawe akeneye gusobanukirwa, akeneye kumva, akeneye kumenyeshwa n'ibyo uvuga n'ibyo ukora yuko isano mufitanye ritazasimburwa. Ntabwo akwiye kubaho afite ikikango. Niba ushaka kugira umuryango unezerewe, ntabwo akwiye kubaho arimo kuvuga ati ariko se koko ahandi ejo n'ubundi ni njye uzaba mpari, ko ndeba ntazi cyangwa natazi mugani wa kwa kundi mu bivuga tujya tubivuganira, ko ndeba ntazi icyaka kazi ke karimo gutanga, ko numva ntazi aba bacuti be aho barimo kumwerekeza, ko numva ntarimo kumva neza iyi company ikirimo kubyara, ko ndimo kubona ibintu bigenda bihinduka agatangira kubaho mu mibereho ye y'imbere cyangwa mu marangamutima ye cyangwa mu ntekerezo ze mu byiyumviro bye yatangiye ungabana ayatangiye kubaho ubuzima butekereza ko yasimburwa. Kora uko ushoboye kose utume abisobanukirwa ko ari ntasimburwa. Isano ryo mufitanye ntabwo risimburwa. Asobanukirwe ko nta wumuruta, asobanukirwe yuko niyo zaba inshuti zawe cyangwa abandi bantu mu buzima bwawe wubaha ntawe umuruta. Iki ni ikintu gikomeye cyane niba ushaka ko umugore wawe cyangwa umugabo wagira atekana abaho ubuzima busobanukiwe neza yuko muri urwo rugo ari uw'agaciro. Gira amakuru utanga wa ntabwo abantu bose bavuga, ariko ibimenyetso wakora uburyo telefone yawe atari ikibazo. Uyu munsi dufite ibibazo byinshi by'amatelefone, ibibazo byinshi by'amamodoka. Menya ngo byagenze gute imodoka yanjye, oya ntuyikoremo, ntuyikandagiremo, telefone yanjye nturebeho, ntugire ute ivure hanjye, you know, ibintu bitandukanye rwose. Bibiliya yanjye nturebemo, ntukoremo, inshuti zanjye ntubavugishe, ntugire ute. Mbese ugasanga hari utuntu ugiye uhishahisha dutuma uwo mwashakanye atangira kugira ikibazo aho atazi what next. Icyo ngicyo tukirinde, tuzaba dufashije kuyanga umunezero wacu ukwire cyangwa ugwire. Icya kabiri, dukore uko dushoboye kose dufatanye, duconnected, twinjiranemo nabo tubana nabo. Umugabo wa cyangwa umugore wawe yumva amagambo cyangwa igikorwa kimumenyesha ko umwumva. Nakumvise, ndimo ndakumva, ndashima ibyo uvuga cyangwa ndashima ibyo ukora, uri umuntu w'ingenzi. Ayo ni amakuru akwiye kumva atuma mwumva ko muri connected. Birababaza cyane kuvugana n'umuntu mukaganira ukagira ngo mwabaye connected, wajye kubona ukabona arahagurutse akoze ikindi kintu mutigeze muvugana. Bivuga ngo cyagiye wari urimo kuvuga wacurangiraga abahetsi burya ntabwo rwose nari ndimo kukumva. So ushobora kuvuga warangiza ugahita wigendera ntacyo bivuze, ntacyo bimbwiye. Uha umuntu amakuru utavuze, ndetse ashaka no kugusobanurira ibyo ukoze icyo bimubwiye, ukavuga utari kuwisobanurira ibintu bitari byo pe, njye ntabwo aribyo nashatse kuvuga. Urumva bya bindi twabivuze, numva ntabwo aribyo nshatse gukora, nkora ibyo nshaka, ariko ntabwo icyo watekereje aricyo nashakaga kuvuga. Nyamara we nicyo yumvise. Icyo ukora ni uguhandura ikintu cyose cyaba cyinjiye mu marangamutima ya mugenzi wawe kivuga ikitari ukuri, cyatewe n'icyo wakoze cyangwa n'icyo yibwiye ubwe. Mukonekite. Nta kindi tumaze mu buzima bwabo tubana nabo, icyo twita urukundo nta kindi tubivuga buri munsi, ni uguhitamo, ni ukwitanga, ni ukubaho uvuga ngo njye ndemera kumera nkaho rwose, ndemera kuba sacrifice, kuba igitambo kugira ngo urugo rwanjye cyangwa se uwo twashakanye abeho ubuzima bunezerewe. Rero ibingibi bijya bigaragara nanone iyo ubona umuntu mwashakanye akwereka ko rwose nta wundi nashaka, rwose turi connected, ndumva rwose nta wundi mfite amunyamabanga wanjye
wajya w'ingenzi cyangwa se umuntu nakumva ko ari uw'agaciro ariko wajya kumva ukumva hari ibintu utazi bizwi n'inshuti ze hari amabanga utazi azwi n'abavandimwe be hari ibintu utazi bizwi na nyokobukwe hari ibintu utazi bizwi n'abapastor cyangwa n'abandi bantu so ntabwo ari byo abantu b'ingenzi umuntu w'ingenzi wa mbere warukwiye kumenya amakuru warukwiye kumenya ibyawe yari umugenzi wawe mu bana cyangwa se umugore wawe cyangwa umugabo wawe ndabasaba rero kugira ngo ibi bintu tubyiteho kuko turabisuzugura kandi tukavuga ko abangaba banabikeneye abagore n'amarangamutima yabo we abagore nabo bagira emotions kuntu bahora bashaka ibintu bya bebeza ibintu by'inenge umwiteho muhamagare shushusheri uterure yagira gute ibyo se ninde wayibonera umwanya ntabwo ari byo burya ntabwo ari byo abagore baba bavuga niyo babivuga burya ntabwo ari cyo baba bavuga baba bashaka kumva connection uramutse wiconnectinze na uri mu mujyi ukiconnectinga na uri muri America cyangwa muri Canada byakora ntabwo icyo akeneye ari ukumukikira wiconnectinze n'umugabo murimo kuvuga kunyubako cyangwa kunzu cyangwa ku bindi bintu akumva wamwumvise akumva wamusobanukiwe ntabwo rwose nta kindi kintu umugabo akeneye ko wikubita hasi ugakubita amavi hasi wakubita umutwe hasi ukamwereka kumwubashye icyo akeneye kuruta ikindi ni ukumva ko yumvikanye isano mufitanye nta handi uzarijyana kandi mu by'ukuri ni umuntu w'ingenzi ibyo akabimenya neza yarangiza kandi uwo mwashakanye akamenya agatekana ikintu bita gutekana ni uku shira umutima mu gitereko ukumva ko wizeye mugenzi wawe ndakwizeye niyo uri muri South Africa ndakwizeye wagiye mu mugi ndakwizeye wagiye mu kindi cyumba ndakwizeye uri mu gikoni ndakwizeye rero iki kintu cyo kudatekana gitewe cyane n'ibyaha byinshi birimo gukorwa mu bantu aho abantu bakora ibyaha bigatuma abagore cyangwa abagabo babo batongera kubizera none ugasanga intambara ihari cyane bavuga ariko kucyo utanyizera ibaza ukuntu umuntu yasanga yamenya ko waraye mu hoteli n'umugore ukumva ko uwo muntu azongera kukwizera detekereza ukuntu yasanga mu message uri mutereta akumva ko yakongera kukwizera hari ibintu byinshi bituma abantu batizera abandi rwose amasinya aba yarabayeho urimo uragenda urateretana n'umushoferi uragendana yino hari uburyo urimo kwitwara n'inshuti zawe bakobwa izi kuri hafi n'abantu badasobanutse ukuntu afite impungenge umugabo afite impungenge ariko ukabyita ko uriya mugabo aramfuhira cyane warakabije icyamuteye impungenge kimumare akwizere nta kindi kukwizera ntabwo ari ukugendana cyangwa se kukubwira ngo ngo ngewe ngo ndakwizeye ngo genda ngo uko biri kose hari ukukwizera kuko atakwitayeho sinzi nabi kukwizera kutagukurikirana kuko ntakwitayeho kuta wowe ukagira ngo niko kukwizera ntabwo ari byo muhereza igituma kwizera kandi yumve ko aho waba uri hose uri amahoro arakwizeye ikindi ukora uko ushoboye kose utegure ikintu gishya aya marangamutima tuvuga ko abantu abagize yego katubyemeze abantu bagizwe no kwibaza no gutekereza no kumva hari icyo babura no kubona ibintu bakumva bakozweho no kandi bose rwose twese tugira amarangamutima ibi tujye tubyemeranywaho ari abagore ari abagabo twese tugira amarangamutima ahubwo aratandukanye aho wenda ibyo byo twabyemeranywa umugore afite uburyo amufata akanezezwa n'uko umuhaye akarabo akanezezwa n'uko umuhaye utundi tundi akumva arishimye ukabona arasembutse ukavuga utari kwa bagore nabo bashimishwa n'ubusa ariko nanone ntabwo wakwibagirwa ko n'abagabo ugira gutyo ukamushima mu mutwe ukagira utyo ugakora utuntu tw'amafuti ako kanya akabagize amarangamutima none se utekereza yuko Delila yashoboje iki Samson utekereza ko yamushoboje iki nta kindi yagiye yakurikiye amarangamutima ye hanyuma nyine nuko na yayandi yandi namwe muzi ajya bamaraho amafaranga akaba kutwara ibintu mwagiye mutuntu mwararikiye utuntu mbese mufite ukuntu mwakurikiye amarangamutima yanyu mukanabyita urukundo mukabyita ibindi bintu bitari byo kandi mu by'ukuri atari byo twese rero ikintu cyacu gifite need gifite icyifuzo dukeneye abantu badukunda dukeneye abantu badukoraho dukeneye abantu batubwira ibyiza kandi umuntu wabivuga neza ndetse bikakugirira umumaro utafite ingaruka n'umugore n'umugabo wawe n'umugore wawe n'umugabo wawe
ikindi kintu dukeneye gukora ku marangamutima ni ugutegana amatwi tubwirana ibyiza byaturanze aha ngaha abantu bajya bakora amakosa tujya tuyakora kenshi aho twebwe gutegana amatwi ari igihe habayeho conflicts amakimbirane tugiye kuyakemurira mu kabari tugiye kuyakemurira se ahantu twateguye muri jardin cyangwa handi hantu none akaba ari bwo umbabare untega amatwi nkubwire byose bishireyo nunda tumbabarire nange noneho unyumve ugasanga mu byukuri niwe mwanya ariko harundi mwanya ushobora kutufasha mu marangamutima ndetse ugatuma urugo rwacu rugira umunezero cyangwa se amahoro cyangwa ibyishimo twifuza n'igihe duhana kanya ko gutegana amatwi tukavuga ibyiza byawe ukabibwira umugore wawe akabyumva ukabibwira umugabo wawe nawe akabyumva mugahaguruka mwumva hari akanyamuneza cyangwa se mwongiye kwiyubaka abantu benshi baratubaza ngo se ko muri iki gihe abantu bakuze barimo gutandukana abandi bamaze iminsi ukabona barahungiye baryanye ibintu ntago bimeze neza ukabona ino yego harimo ibyaha biba byinjiye nabwo kandi byinjiriye hahandi kuko tutigeze duha agaciro amarangamutima y'abacu icyo bashatse kudukomunika cyose bagasanga ntabwo twiteguye bikatworohera kuvugisha rubanda kuruta uko tuvugisha abacu tukagisha inama abo twasangiye mu kabari kuruta abacu ndakubwiza ukuri reka nkukurira inzira ku murima nta muntu ugukunda nk'uko umugabo wagukunda cyangwa umugore wagukunda rwose niba mubana niba mwarashakanye mukundanye nta wundi wakubwiza ukuri kuruta uwo nguwo nta wundi wagukunda kuruta uwo nguwo bya bindi byose za excuses za ariko kubera iki wowe ari wowe umbwira ko nuka mukanwa abandi ko batajya babimbwira abandi barabimenya bakajya kukunegura ariko umugore wawe cyangwa umugabo wawe niwe wenyine ubasha kukubwiza ukuri iyo urimo gukora akabona ntibigenda cyangwa ugacaho bitari arakubwira ati aho ngaho ukoze amakosa ikintu wari ukwiriye kugikora impamvu ni iki kampani ni iyanyu mwembi afite impungenge nuhomba zabahombye ariko babandi musangira mu kabari nuhomba ntacyo bivuze this way bazakomeza babeho ubuzima bwabo bazakomeza barye bazakomeza ubuzima bwabo bukomeze umuntu wenyine wo gutega amatwi kuri isi n'umugabo wawe n'umugore wawe abandi bose ni ba bizane tubyirire nyine iby'indangare umwami yarabitanze aha rero tuhitondere cyane ibi tuvuze byose turimo turavuga ngo umwuka w'umuntu akwiye support ubugingo bw'umuntu bukwiye support ndetse n'umubiri w'umuntu ukwiye support mu bijyanye n'imyumvire n'imitekerereze n'amarangamutima ye aha rero urebye mu Befeso ibice 4:3 mu gice cy'umwuka arahavuga ngo mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga wa mahoro mugire umwete impanuro mugire umwete mugabo nawe mugore wo gukora uko mushoboye kose mukomereshanye ubumwe bw'umwuka umurunga wa mahoro mukora uko mushoboye muri gice cy'umwuka wowe n'umugabo wawe wowe n'umugore wawe mukomereshanye umurunga cyangwa se umugozi wa mahoro mubiharanire musengane niba bikunda niba mubasha kuba muri uwo mwuka umwe cyangwa se umwe niba ari usenga nawe asenge ariko muharanire kugira umwuka umugozi amahoro aba abeho hagati yanyu nyuma yaho ku gice cy'ubugingo turareba Salomon muri ndirimbo za Salomo ibice 5:6 aho avuga ngo maze nkingurira umukunzi wanjye ariko nsanga yahavuye yigendeye umutima wanjye wari washigutse ubwo yavugaga ndamushaka ndamubura ndamuhamagara ntiyitaba aya magambo ni amagambo ashigikiye cyangwa se ahagarariye ikintu cyo gukumburana iki kintu kibaho iyo muri fiancée ugasanga mu byukuri girlfriend boyfriend muri fiancée wamuhamagaye uri hesheri indi mu mugi uri murakora ikese wariye umeze ute bla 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 noneho twamara kubana tugakukumba burundu yego turabyumva haba habayeho ko muri abana of course murahorana ariko kuba umuntu yagiye mu mujyi cyangwa se hari ahandi yagiye mu ntara cyangwa hari ahandi aba mu kindi gihugu ukamukumbura ukamuvugisha ukamuhamagara bifite icyo bifasha muri ya miterere y'imbere muri ya marangamutima ye muri
muri muri bya feelings ze muri bya byiyumviro bye hari icyo bifasha twe kubitakaza kuko umuntu ni umuntu agizwe nibyo ibyo ni tubitakaza niho tuzahurira n'izindi ngaruka tujya duhura nazo so ndongera gusubiramo mu mwuka mwabyumvise dukomereshanye mu rungo w'amahoro mu bugingo dukumburane uyu abivuze neza muri izi ndirimbo za Salomo ati naramukingi nakinguriye umukunzi wanjye ati ariko nsanga yahavuye ati numva umutima wanjye urashigutse ngo ubwo yavugaga ngo ndamushaka ndamubura ndamuhamagara ntiyitaba ndamuhabyiro ibaze ayo makuru sheri nagushatse ndakubura numva ndahangayitse haraho nagize sinzi naje kumva numva ndahangayitse numva umusatsi mvuyeho numva sinzi ikintu bigenze uziko icyo gihe nari ngiye gukora accident uziko you know iyo connection ayo makuru agaragaza ko nubwo tutari kumwe nubwo tutari kumwe ariko hari connection ariko hari uburyo unyiyumvira hari uburyo wankumbuye birubaka birafasha birashyigikira mwebwe abashakanye mu mubiri mu gice cy'umubiri akavuga ngo turebe mu migani 5:18 murongo wa 19 tubisome ayo magambo ari mu migani ibice bitanu umurongo wa 18 uhere ku murongo wa 10 navuga ngo isoko yawe ihirwe kandi wishimire umugore w'ubusore bwawe nk'impara kazi kundwa n'isirabo nziza amabere yahora kunezeza kandi uje wishimira cyane urukundo rwe ndetse arongera karahepfo mu murongo wa 20 aravuga ati mwana wanje kuki wakwishimira umugore w'inza dukukagira ngo uhoberane nawe akomeza agaragaza umuguku kuki utakwishimira umugore wo mu busore bwawe cyangwa se umugabo mu bukumi bwawe ahubwo ukararikira binza duka akomeza agaragaza ko nta handi bagutwara uretse kukudrimbura gusa atariko uyu nguyu we noneho rwose ni umugisha wawe umurongo wa 10 avuga ngo ni isoko yawe ni hirwe ni habwe umugisha kandi uyishimire mu busore bwawe nk'impara kazi kundwa n'isirabo nziza amabere y'ubuzima bwe bukunezeze imibere y'ukunezeze nizera ko ibi bitwinjiza mu byanditswe byinshi tujya tubasomera bivuga ko umugabo ari uwo umubiri we atari uwo ari umugabo ari uwo umugore we umubiri w'umugore we si uwe n'uwawe ndetse bibiliya mu bakorinto ibice abakorinto bakabiri ibice 7 aho asobanura ko avuga ngo umugabo ahe umugore we mukuriwe n'umugore nawe abigenza atyo ni ukuvuga ngo ni serving n'ugusavinga n'uguhagaciro mu mubiri n'uguha agaciro isoko yanjye iyi Imana yanyihereye twagiranye isano uyu niwe nishimira wenyine iminsi n'ubusore bwawe bwanjye iminsi yo kubaho kwanjye nzishimira imiterere ye nzishimira uwo ari we nza you know so ubwo buzima tubugarure mu buzima biratangaje cyane uyu munsi hari complaints nyinshi z'abagore bafatwa ku ngufu n'abagabo bishakiye n'abagabo bashaka abagore bishakiye bakababura buri munsi yarwaye umutwe menye uyu munsi yarwaye umutima menya ibintu byose ibintu biraho bihora bitaryoshye kuki kubera ko ntabwo igice cy'umubiri aricyo cyonyine cyaherwaho nk'uko mbitekereza umuntu ni mugari umuntu ni muremure umuntu agizwe n'ibintu bitandukanye so mwisi y'umwuka mu miterere y'umuntu mugirana amahoro nibigera mu bugingo mukumburane nibigera mu mubiri mukoraneho mubwirana ibyiza mwe mufata umwanya mubihigihe mwe gufatana ku ngufu mwe kurakarana mwe kwangana kubera izo mpamvu kuko hari ibyo mutitayeho amarangamutima ni ikintu gikomeye cyane imiterere imitekerereze y'umuntu imyumva uko umuntu yumva ibintu uko umuntu yumva ya understand yubamwumvise ariko igihe muteranye imigongo umwe avuga ntusobanukiwe nanjye ntabwo ubasha kunsobanukirwa ntundi mu gihe ntujye mu mwanya nanjye ntabwo ujye mu mwanya you know noneho muri za ntambara zimaze icyumweru zimaze ukwezi
amafaranga ntazi uko byagenze ntimyeze mwicara ngo mubiganire ibintu bijyanye nibyo mukora wapi nta makuru hari amakuru azwi nabo mwasangiye mukabara amakuru azwi na nishuti za zikubeshya kare nishuti ama uri muri yicira ubuzima urashaka kuba ubuzima basogokuruza bawe babayeho kandi ntabwo ari byo bihe turimo uri murangiza ibi uri murahemu urihemukira Niba ushaka rero results nziza uvuga uti ndashaka kubaho ubuzima bwishimye kandi ndashaka kumugisha kuwo tuzabana kuwo tubana kugira ngo rwose tugire umuryango unezerewe kandi tugire n'iterambere umwuka tugire iterambere mu bugingo tugire iterambere umubiri iterambere riboneka twubaka amazu nta handi uzabikorera keretse gufata mugenzi wawe ukabumwe nawe isano ryanyu rigahabwa agaciro ukamusobanurira neza ukamwemeza mu buryo bwose ko ntawe umuruta ukamwizera nawe akakwizera kubera not itegeko hari ibintu bihari bera abagore ntibizera abagabo none se kwizera hejuru y'iki akurikije iki wakoze iki abagabo ntago bajya batwizera batekereza ko ntabwo nge tugira none se nubuhe wamweretse tugerageze uko dushoboye kose tubikorana ubwenge tubikorana ubushishozi tubihe agaciro bagenzi bacu ntagari ibintu n'abantu n'abagaciro n'igihe badukoshereje baracyara abagaciro kwa kubafata nk'ikitagira akamaro biradufasha bidufashirize imiryango abana bidufashirize itorero hahandi tujya gusenga tubijyanye tukabigarukana bidufashirize igihugu biturinde guhemuka bidufashe gusiga umurage no kubandi Imana ibahe umugisha mwita ku marangamutima y'abagenzi banyu